imigisha y'Imana iruta ibindi byose. Uti kubera icyo uvuze ayo magambo? Umuvandimwe wanjye, burya rimwe na rimwe tubaho dufite inzozi nyinshi zo kubona ibintu byinshi birimo amafaranga, imodoka, amazu, imyambaro igezweho cyangwa se umwanya mu buzima. Ariko se koko ibyo byose nibyo bitanga amahoro? Uyu munsi ndakwinginze ntegera amatwi rwose wumve ijambo rikomeye ngiye kuba nkubwira, arikubiye mu nkuru ikubiyemo isomo rikomeye ko imigisha y'Imana iruta ibindi byose. Ushobora kugira byinshi ariko niba utabanye n'Imana neza, ushobora kuba udafite ikintu cy'ingenzi cyane ndetse wari ukeneye mu buzima. Iyi ni inkuru mu by'ukuri ifite isomo ridasanzwe, aho hari umusore witwaga Eric, yarazwe mu gace ke, by'umwihariko yari umuhanga cyane, yakoraga cyane kandi akunda amafaranga. Abantu bose bamwibukiraga kuko bazi gucuruza no gushaka uburyo bwose yakwinjirizamo amafaranga. Mu myaka mike cyane yari afite rwose imodoka nziza, inzu igezweho, ndetse abenshi banamufataga nk'icyitegererezo. Abaturanyi be baravugaga bati uyu musore niwe wateye imbere kurusha abandi. Ariko mu mutima wa Eric mu by'ukuri hari harimo igikomere gikomeye cyane. Nubwo byose yabibonaga, ariko nijoro yagendaga yajya kuryama rwose akumva abuze amahoro. Yaratekerezaga ati niki mu by'ukuri mbura mu buzima bwanjye, kuki nubwo mfite byose umutima wanjye usa n'uwuzuye ubusa. Eric yatangiye guhura n'ikigeragezo. Ku munsi umwe rero nibwo byagenze nabi mu bucuruzi bwiwe, inshuti zitangira kumuhemukira, amasezerano ya bizinesi yiwe amwe n'amwe atangira guhomba, n'imodoka ze zitangira kugurishwa ngo yishyure amadeni. Abantu benshi baramuhindutse, abo yafataga nk'inshuti baramuta, ndetse n'abamushimiraga batangira kumuvuga nabi. Mu gihe gito Eric, umwe wari umukire, wari ufite ibintu byose, yumvise ubuzima bwe bwose rwose bumeze nk'uburangiye. Nibwo yumvise ijambo rimwe ryavuzwe n'umubyeyi we kera, ati mubanze mushake ubwami bw'Imana n'ubutungane bwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Ni ijambo riboneka muri Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 33. Mu by'ukuri ijwi rye ryarahindutse cyane. Uwo murongo niwo watangiye kumukomeretsa mu mutima, atekereza uburyo yirutse inyuma y'amafaranga ariko akibagirwa gushaka Imana. Bavandimwe, nibyo, amafaranga ni meza, kugera ku nzozi ni byiza, ariko niba twibagiwe gushaka Imana, byose bishobora guhinduka ubusa. Mu bihe bye bikomeye, Eric yatangiye gusenga, ajya mu rusengero, atagiye gusaba amafaranga cyangwa ngo ajye gusaba akazi, ahubwo yagiye gusaba amahoro y'umutima. Yatangiye gusoma Bibiliya buri gitondo, asubira mu murongo wa Matayo 6:33. Uko amasaha yagendaga, umutima we watangiraga kumva amahoro atigeze agira mu buzima bwe mbere. Abaturanyi be batangajwe no kubona ko nubwo ibintu bye byose byari bimaze gushira, ariko Eric yari afite umunezero mushya. Yatangiye kuba adashingiye ku bintu, ahubwo mu by'ukuri yishingikiriza Imana. Ibi ngibi rero bidusaba kwibaza tuti, ese mu by'ukuri ni iki cy'ingenzi cyane mu buzima bwacu? Ese ni amafaranga? Ese ni ibintu byo kugaragara imbere y'abandi, cyangwa ni amahoro ava ku Mana? Ijambo ry'Imana ridusaba kubanza gushaka Imana, kuko ariho amahoro nyakuri ava. Nyuma y'igihe runaka, Imana yahaye Eric andi mahirwe mashya, yongera kubona akazi keza. Abantu baza kumenya agaciro ke, ariko noneho yari yaranamenye ukuri, abona ko amafaranga ashobora gushira, abantu bakaba bamuhinduka, ariko mu by'ukuri imigisha y'Imana yo idateze gushira ndetse idateze no kuba yamuvaho. Yari yaratsinzwe rimwe, ariko yatsinze ubuzima bwe bwose kuko yabonye Imana. Mana Data uri mu ijuru, turagushimira uyu munsi kuko uduha kwibuka ko imigisha yawe iruta ibindi byose. Turagusaba ngo uduhe umutima wo gushaka ubwami bwawe mbere ya byose. Uhumvira ijambo uyu munsi amahoro, umutuzo n'urukundo ruturuka kuri wowe. Amen.